No, so any Gasha. Chabulet. I can give no kill a rubbish on the mocker. Need the hood. Zag can't I just go on your shop. So tell us you better. I must you up. Go send a chain arm by you care. I go by your guy. No much are not in chuckle. Urampon, a regiment on the quick course. Bread the town left. Bread the town above. Genda gutya sinagerayo no guhita ngihutisha baje kuvehe uvehe umeze gutyo nuno yampanye nuno usazubona ibiragi y'imbere tugende ujye mu rugubanzo tubanze Ha, no, now he's saying, Fugambo.
Ninjenda gushika gusa narambe nk'abajyagaye ntago yamenye. Ako nawe mu maranye imyaka munakundana, mitamfata ingofero ngo naba ari mu bantu benshi arabona ingofero, mitanambara vagisawira no mu buriri nyine kuko nakese kaka ngaka ari kurarana, mitanambara mitanambara n'inkweto zaye kugira ngo dushobora guhura gamye hasi akahita abona inkweto zanjye. Wumvise? Zawe inkweto zawe. Ngako za boss. Akahita zibona nzambaye. Okay, wamubonye se? Okay, bivuga nawe wabonye. Sasa imitwe wimaze kukumenya. Manuka hano hasinze nkwereke mpanga nawe mukosowe. Manuka hasi mukosowe vafuba. Gasi igende banze mvuma umuntu uko mbanze bone kugira. Turuko yihute vafuba. Kandi rero uwo hari nzakwica nsigarana imyenda yawe wenda niyo yakora kukurusha. Kusuku. Nawe nibanye abaza bakomana gusunyijije nkani za pastor niko urashaka iki mabuja ndashaka iki nuje gusimbura mabuja batorongeye ushinzwe iki se nshinzwe binjira n'abasohoka ahubwo zaniranga muntu karite postale amafoto magufi abiri niki kindi boss yambwira nibyo ngibyo ariko musaza wanjye yaruha koko ubundi musaza nikoshe inzanga imeze nkawe inzanga ni kwa musaza wawe ahabwije ni uje kwa musaza wawe ariko ufite amagambo menshi nese mabuja wanguriye icyayi nicyo washakaga ureba ushaka wagira uko ngenza buriya mabuja ngenda bayemera uzabaze bose arangije musaza wanjye afite umukozi w'inzanga ibyayi si ntabiba hano ntabiba oya ndavuga ibyayi by'abagabo Aya yose narinze kujyayo kumodesa ubwiza mpamvu dore uraca dore kuri tapi ruje ndagusase ugomba gucana wemye utambuka rwose iyo ni tapi kubona ngahe ahe muri saro kubona se nawe uje nabira afite umushi ewe ari aho muri saro injira arafunguye nawe nta kadobe mwese mwavamo batera ntago se birangiye uje Shukumungwe ntabwo nari nzi kuri buze rwose. Sijye utana abamagaye. Ndatumye kandi kise ko gaheruka kumuhamagara. Nta muntu wese yibye iki gihe. Amakuru kise. Sana. Umeze ute? Nanjye ndamwe kise umeze nte? Mbonye nkore cyo wacyana. Nubu ngiye kugusubira uretse kurya uwo mwumbati se banze umwe akundiye umwumbati atari ngombwa wowe urakubwira ka bose ujya kugenda ujya kugira ibyo bose asigaje yose bose yajugaye njyana umwumbati wayagatiye akantu nyabutse wacyana cyagiye warambwiye ngo wabonye mabuja yambaye ubusa naramubonye usi nano twari tugiye kujyana bose Muri cyangwa ipangu cy'ubururu ntacyo nzakugira cyangwa se ko wari winjiye nawe uri kungomeshereza umukozi genda nzongera ngure n'andi mandazi shaka se wowe amandazi y'imyumbati kukubonana n'abana ibyo byawe Frank ari kuranyibagiwe nge ndumugira neza ndumunyabuntu uriya mwana nsanze hano urumva ari kurya imyumbati inzara yamwije nese wowe wamuca umisemo gura ipaki y'amandazi buri usanze ari yamaze nimbara aho umugira neza ubuntu bwasagutse Frank numva Frank umva amafaranga Joseph byo ni ibiki aya ni amakara nari nibagiwe kubwira Frank na makara Frank cyangwa baba bafana ntago ari wowe kamusobanurire ubundi nk'uko abakozi bo mu biro igihe kigera bakaduha konje nanjye nayihaye wa mukozi wanjye bajyaga ugendereye bagaramye mu ntebe iwanjye niyo mpamvu nifashe ngo nambare imyenda ye njye kuteka nk'abandi nese ubu nari butekane costume naho ubundi se kariko nageze iwanyu musaza wakanyambura imyenda nanga ase urumva mfite amagambo menshi ntago tubasha kwiburanira nicyo kibazo tugira ntaye ubwo nta magambo ufite ntago ari menshi ndumva acaho ntago nge ndi kuyumva
Alexifra. Wambabari kwanje ni wawe. Iwanje. Urumva ushaka kureba iwanje? Ndabishaka ahubwo nzi ko byumva wowe. Okay. Iki se fanye? Akabizu. Ushaka kugera iwanje? Okay. Ahangaha ni ukugera kuri protai. Ushaka no kwinjira muri salo? Ariko iyo protai si ukuntu ihenze. Sushaka no kureba ibitanda, mfite ibitanda nakuye za Dubai, i Burayi. Uzi mu byumba byanjye harimo ibitanda bicashe neza bya nakuye i Burayi, hari icyo nakuye i Dubai. Naho urabyirashaka kubireba? Ndashaka hose, ntabwo uri kubyumva. Iki? Ah, ibyo ndaba mbikora tugezeyo. Nuko ukuntu bimeze urumva? Aki, ntwaze. Oya bimenyere. Bimenyere no ku kibuga cy'indege uzaza ntwaze kurura amavarizi. Ahubwo twagiye. Я не знаю. Akase igira ngo saturate. Nyahubwo naruje yaba hari ko to. Bo nta uhari sinza ahana simukiye gatoya. Ibyo byose ashobora kudatinda kuko agiye mu kanya kandi ntabwo ambwiye ahana agiye ashobora kuba ari bubangushye. Nta mahoro se? Ntabonye ariko mvuga ngo utegeze akanya gatoya nabyo nta kibazo umuntu anywa n'agafanta. Ntacyo bitwaye. Oya wengi nuarebe do subone akagahuru na akanje kwahageze oya nini sambu yange nagaruko twahageze nini sambu yange hi iyo bonye umuntu asaze kuberanya bengizi wabo zikamwirukaza ku gasozi urukundo nturye nturyame nubwira umuvandimwe ubibwira ka bebe uziko iyo nkuru twanayimenyeshejwe na ka bebe ko wabaye nk'umusazi ntukijyama mu kazi uhora mu rugo sugira uti amaherezo bizagenda gute niba musaba ikintu kimwe ndekera ibisazi byanjye kuko uyu munsi ntabwo birangiye ahubwo icyiza ushobora kumfasha nshobora kuguherekeza nkagumana ibisazi byawe ntabwo byari ibyo nkeneye ntabwo ari cyo cyanzanye ni ukugira ngo twige ku kibazo cyawe uri kumva uniyakire uri umureke Я не могу. Я не могу. Я не могу. Perezida wa France uramuzi Emmanuel Macron ngiye namuhaye inkunga muri amatora ya David Dizili namuhaye inkunga amatora doko nkaba twageze aha ni wanje do guhera kuri ritafa urumva kugeza ruguriri icyo ubona hose ari amasina yawe byose rinjya bishiza uba neza cyane kari buri isanga aha ni wanje uretse kugenda Вану, я ромбанзе мокрый. Бурия хангаха, то мукозе ванчажиш. Бакита каба джака. Я ванчажиш, чане. Но бусинзо асангади дари мумунз. Ромба. Арико, кое мезу куну джендо мгана мгиза. Я раву никак. Наре бжинда вуга туа мушача, но мукозе мукобга. Бака джава фатани. Ико гуитанза нака. Анди кокозе на вакита капечи. Кабеб. Но не хо. Бабари руми минутири. Банзе ко дитуму.
umukozi wanjye ndeye ibintu narimo nde ndahita ngo cyane ibintu tabyibagirwa ariko ntutinde nangiye ufite gahunda nyinshi nago ninda banguke wereka ngo gituma ku bakozi kanjye bita bajya gahinda aje we gusa kati bose yagiye he wa mugore nasize mfungure kuri porotale umva rero iyi ni iminota 15 iri special yirukanishije abantu benshi uyu munsi iyi minota 15 irakunanira urahita utaha umva ukuntu bimeze ujye kubagirwa ibihekane byose urumva icyo nzaza mvuga cyose urajya unsubiza yego yego urumva neza ni ukuvuga ngo ibyo ndajya mvuga byose urikiriza uremera hariya mfite umushyitsi mu nzu ntunde ranje akira asigarana aya makara usigara ubwo ngo aya makara mvuye kugira ateka ndaje agira vuba vuba we afite umushyitsi mu nzu Bajayengira nabe kwanya kavuga tshabura dutunguye. Wowe ni ibintu se ni ikihe kiza? Nyina aravuga ngo ukuntu ugira umutima mwiza, ukuntu wiyambariye hambo, ukuntu ukunda gufasha umukozi wawe. Bosha sitwamenye ko wibakiye ibintu. Karibu. Hani wadi. Wisanze rewa hani wadi. Neza cyane. Donero bizineme twicayeho. Nazikuye muri to. Buri mwami kazi batago turaganira cyane n'inshuti yawe. Kare kare kujya gase. Eh, nyina wowe nuko ubibona gushika urumva ukareba ukuntu nabaye ukavuga ati uri ya muntu. Duriye mu nzira se ntabwo ubuke sobanira n'amabuye. Ya, je ubwo nabonaga ntazi gusa nyine none. Yemeye. Sabinya kandi wandi rwose. Aha ni heza cyane. Nafunze n'impumuro yawe. Ndumva ari heza cyane. Niba giye kukwakira. Wowe ka bebe. Aha mfite agashaka. Abakozi bose ko numva ari bamwe umuntu uhamagara rimwe kabiri gatatu kabe nzabirukana ngwira nzabirukana umwaka byeri se mwakiriza winkora utuntu two tuje nanjye amaji ndayakunda buriya kabe ngwira bansozi uyu muntu se wabaye ute gira vuba muzani musukireje mu gikombe ntiharenza kamwe usukireje mu gikombe nyinywere aba mukabati naho ubundi niwe bajyaga he oya uri abamwita kadubi bajyaga hewe n'umubona uzaturi gusoresha nawe noneho muto nzaturi yarananiye ok jyana no muri frigo urumva nanyuzanire kapeti y'imitsingi ureba gakonje reba muri frigo naho ubundi ewa ahangaha nzaza wagira ibyo wisanzura ariko nta gafunguzo kari hariya nako genda ninjoro uzabona ubika simwebwe ko mutaba agacupa nyamubundi urabona nyamubundi yewa ni sanso aha ni iwanjye niwumva franka wumva amafaranka amaraje ibyo byose niba mwamutegereza iminota mike ya sinzi nawe mwihangane nawe ngiye kwitaba telefone umuntu wari unkeneye cyane ahubwo ndabona ambwiye ngo ngende kuburira ndabona bifitanye ok rero reka tubasezere kugenda nta kibazo mubwire ko twamushaka nta kibazo neza mama wowe wasohotse nasohotse rero natemye maze kujya musaza wa gukomeza Tosanze umugabo. Nize ko atabajije abavandimwe kari muri aho. Nabuja ntabwo turaba. Ibyo wakoze warabikoze mwabishimye. Ariko noneho Frank ari gukurikira mu mugore we. Frank? Si wa mugabo nzi ufite agakozi kitwa aho bajyaga he? Ni we. Ndashaka ko umufata ukamukorera kandi kantu ugatuma atabasha kumukurikirana. Urashakaga hanze amaraso yanjye imizana y'abazwa ndashaka ko cyangwa tumusarisha ndashaka ujya kumusarisha ndashaka ko tumukorera kantu gatuma yamara nk'umwaka wose
Ты мам, ты рекура. Ну, куда ты ратаешь, а куда мы франками наянти? А за кусы я на вам убор.